Itangazo ryaturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo kwa ryo muri 2013 ryavuguruwe muri 2015 cyane cyane mu ngingo yaryo y'111 n'116 ya kuwa Perezida wa Repubulika yashyizeho abayobozi ku buryo bukurikira: Dr. Ernest Nsabimana yagizwe Minisitiri w'Ibikorwa Remezo, Engineer Patricia Uwase agirwa umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, naho Ambasaderi Claver Gatete agirwa ambasaderi w'u Rwanda mu muryango w'abibumbye i New York. Bikaba byakorewe i Kigali kuwa 31 z'ukwezi kwa mbere 2022, bikaba byashyizweho umukono na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente. Nyuma rero y'iminota mike agizwe Minisitiri w'Ibikorwa Remezo Dr. Nsabimana Ernest yabwiye mugenzi wacu Jean Pierre Kagabo uko yakiriye izi nshingano n'uburyo yiteguye kuzishyira mu bikorwa. Ngira ngo nta minota 10 nange inkuru aribwo nkiyimenya. Icyo navuga ni nyakiranye ibyishimo birenze, ikindi kandi nkaba mbikuye ku mutima nshimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika wangiriye mu by'ukuri icyizere gikomeye cyo kumushinga Minisiteri y'Ibikorwa Remezo. Nkaba niyemeje rero nange gukorana imbaraga zose ndetse n'umutima wose mu gutanga umusanzu aho kubaka ibikorwa remezo muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Mwari mwarigeze mutekereza ko igihe kimwe muzaba Minisitiri? Ntabwo nigeze mbitekereza. Mugiye muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, ibyari byose musanzwe mukurikirana ibyo u Rwanda rukeneye ha mu bikorwa remezo n'ibyo rwiyemeje, wenda nubwo bisaba izindi nzira wenda zo kubanza kurahira no guhura nawe mukorana, ariko niki mufite ku mutima mubona yuko gikwiye gushyirwa ku byihutirwa, ku rutonde rw'ibyihutirwa mu bikorwa remezo? Ngira ngo hari umurongo igihugu gisanzwe gikoreramo mu bikorwa remezo, kwagura ibikorwa remezo, kubaka ibikorwa remezo. Ibyo byose kandi bikaba birangajwe imbere n'impanuro ndetse n'umurongo w'imiyoborere myiza abanyakubaha Perezida wa Repubulika. Ibyo rero n'ubundi nibyo nzakomeza gukoreramo kugira ngo izo mbaraga ndetse n'uwo murongo dukomeze tubishyiremo imbaraga twese, kandi igihugu cy'u Rwanda, igihugu cyacu gikomeze gitere imbere ku muvuduko kuri hejuru muri ibyo bikorwa remezo. Dr. Ernest Nsabimana rero wagizwe Minisitiri w'Ibikorwa Remezo yarasanzwe ayobora RURA.